tenga su voz de barausanze uba sanzara kiri zamuzu ya mahoro imume kundira kundira mbabambe kandi uje murava ukagira amahoro umunywanyi wa hafi niubya gutabarana no gufatanya ni hosoko y'umwe bubonere abantu bambe umubano w'abantu umubano w'abantu Charutubuntu nimbabazi mu bantu bambe umubano w'abantu umubano w'abantu Na charutumushikira nono kubindimwe bambe umubano w'abantu umubano w'abantu Fatanya hakuri bambe mumubano abantu mumubano abantu Komera bwana Joseph Mutarambirwa muraho neza Ego bwana Joseph Mutarambirwa turimo turagereza ku itariki zirindwi izo Leta y'u Rwanda ikunze gutangirizaho icyunamo ariko mu by'ukuri abanyarwanda benshi bari bazi ibintu bitandukanye abanyarwanda benshi baragira bati kuko bamaze kumenya ukuri bitewe na nibyo Radinya Butatu yakomeje ibatangariza ku ruhare rwa Perezida Paul Kagame muri genocide ku ruhare rwa Perezida Paul Kagame mu bwicanyi akamwe rw'abasinyo ku muntu iwacu mu Rwanda no mu bihugu bituranyi nyuma byaje no gutangazwa na Radio BBC imushyira ku karubanda kugeza bwo yaje no kwihagarika ariko se bwo nazufu mutanya kuri inshuro ya 21 iyo kwibuka genocide yabereye mu Rwanda niki wowe wabivugaho nk'umuyobozi mukuru w'Inyabutatu RPRK icyo nabivugaho no ndababaje cyane kubona abanyarwanda bapfari benshi cyane kugira ngo ubutegetsi buhinduke ngo umuperezida umwe undageho ibyo bintu rero bigomba ku isomo ntibizongere kubaho nta munyarwanda ugomba kugira ngo umuntu runaka niyo mpamvu rero twebwe dukora uko dushoboye kugira ngo ibyo bintu bitubere isomo ritazibagirana niyo mpamvu dushaka imiyoborere myiza kurushaho kwirukanwa ku muntu runaka twizera ngo azaba mwiza ngo ayobore neza kandi tuzi neza ko iyo umuntu amaze gushya ahita ahinduka akaba undi muntu w'undi bwoko arushyikira ntashaka kumuvaho niyo mpamvu rero tuvuga duti reka ibintu tubitunganye bimere neza tumere nk'uko ibindi bihugu bimeze kuma bigeze indiri mirisho umuntu aveho undi ajyeho mu mahoro kandi kuri hari amategeko yanditswe abiteganya aba ari yakurikizwa kandi ayo mategeko aba amategeko meza ku buryo abanyarwanda bazaba barishyiriyeho
uko amategeko azaba ashingiye ku burenganzira bw'ikiremwa muntu ko umunyarwanda ugomba kwikira akizana mu gihugu cye kandi uko afite ubwisanzure bwose bwo muri politiki bwo kugeza ibitekerezo bye hanze akabiganira n'abandi byose bigakorwa mu mahoro nta muntu ubiguyemo kubera abamwe b'intagondwa bavuga ngo uyu ntakavuge uyu nguyu nawe ari buvuga wenyine ibyo ni byo turwanira turashaka ko habaho ya bindi perezida Obama yavuze ngo strong institution kuvuga imiyoborere myiza nicyo duharanira imiyoborere myiza rero tukaba twarasanze ikintu cy'ubwami ugenda ku itegeko nshinga aricyo cyiza kandi kuvuga ngo ubwami ugenda ku itegeko nshinga ni ukuvuga ko umwami nyakuri ni iryo tegeko nshinga kuko niryo ritegeka abanyarwanda bose kandi iryo tegeko nshinga rikazaba rikoze neza ridakorewe abanyarwanda bariho ubungubu gusa kuko abanyarwanda baravuka buri munsi abandi barapfa buri gihe abanyarwanda bazavuka ejo bazavuka umwaka utaha bazavuka mu myaka itanu imyaka icumi bakaza basanga iryo tegeko nabo ryarabateguriwe baza bavukira ahantu heza hashashe bataza kongera gutangira bundi bushyashya kujya guhindura ibintu tutakoze neza niyo mpamvu tugomba kureba kure muri uku gushyiraho iryo tegeko nshinga tugashaka ko habaho ikintu cy'umutekano kuri buri munyarwanda mu rugo rwe mu bana be mu mutungo we ntihagire umuntu uza kuza kumusagarira iki kintu cyitwa rwaserera n'akaduvayo kakavaho abanyarwanda bakagendera ku mategeko yubahiriza ikiremwa muntu yubahiriza ubwisanzure mu buryo bwa politiki yubahiriza itangazamakuru risesuye ku buryo mbese nta kintu cyo kumena amaraso mu bintu byo gushyira hanze ibitekerezo mu bintu by'ubutegetsi kigomba kubaho nicyo rero jenoside ubundi yagombye kutwigisha biriya bintu ntibizongere kubaho na rimwe mu Rwanda kugira ngo rero by'uko bizongera kubaho ni uko hatagomba kubaho ikintu cyo kunyanganya n'ikintu cyo kujya gushuka kugira ngo ukomeze ubategeke kandi igihugu atari icyawe u Rwanda nubwo abanyarwanda twese ayo mategeko agomba gukorerwa abantu batabasha kwivugira ibiragi abapfuye amatwi abakene ibimuga abo bose mbese n'abitwa ba nyakamwe naho umuntu yavuga ngo ni bake cyane ni abatwa n'abatinganyi n'abapadiri n'ababikira bikavugira abantu bose impumyi abahutu abatutsi abahinzi aborozi abasirikari bose tukumva ko turi umuryango umwe ari umuryango nyarwanda kandi twese tukumva twishimiye ayo mategeko tugenderaho buri wese yubahiriza icyo nicyo dushaka ntabwo ari ukuvuga ngo turashaka ko twigira ku butegetsi ngo ibintu bikomeze uko byakabaye turashaka ko ibintu bikemuka hakabaho umucyo rwose tukagendera mu mucyo tukagendera mu kuri tukagendera mu ndangagaciro nziza buri wese rwose yishimiye ya hari ijambo uvuze rikomeye cyane bwana Joseph Mutarambirwa ririmo urugero rw'ijambo ryavuzwe na perezida Barack Obama wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihe yari muri Ghana ubwo yavugaga ngo Africa needs strong institutions not strong men, avuga ngo Afurika ikeneye inzego z'ibihangange aho gukenera abantu b'ibihangange ku giti cyabo. Hano najya wenda nze kukubaza iyo avuga inzego z'ibihangange ko arizo Afurika ikeneye abantu b'ibihangange, usanga akenshi barwana no kugira ngo babrutalize cyangwa se bashyire iterabwoba ku baturage ku buryo bashaka kuyobora abaturage ubuziraherezo bahindura za manda bakora ibintu nk'ibyo bitandukanye bica abantu bumva ko bari ndetse hejuru y'amategeko. Ese niki Barack Obama yashaka kuvuga iyo avuga
strong institutions inzego zikomeye mu context y'ubwami bugera ku tegeko nshinga cyo bishaka kuvuga nuko agomba kujyaho inzego nziza kandi zitajegajega zitavugirwamo urugero naguha nuko niba umuntu asagariwe umuntu uwo ari we wese yaba umuhinzi yaba n'umutegetsi mukuru bose baba baringaniye imbere y'itegeko niba umuntu aje kwaka ipapuro bye akaza yigize amategeko yose nge niba aje kwaka urupapuro rw'inzira nta kintu agomba gutanga cya ruswa cyangwa kiki yuzuza ibyangombwa byose afite impapuro za ngombwa kugira ngo umuhe urupapuro akeneye nibyo niko bimeze ubundi yavuga izo nzego zikomeye cyane zitajegajega kandi zisukuye ni ukuvuga zikorera mu mucyo ibyo nibyo dukeneye naho kuvuga ngo reka ngo nyanaka ngo ni igihangange ngo niwe mutegetsi mwiza ubaho birashoboka ariko se uwo muntu azarwara uwo muntu azapfa uwo muntu ntabwo uzi ejo uko azaba ameze umuntu ahinduka nk'ijuru ibyo rero ntabwo ari byo tugomba kugenderaho ariko igihe ufite inzego nziza z'ubutegetsi zisukuye zivuga ziti uko ibintu bimeze kandi buri wese agendera ku murongo icyo gihe uragenda uzi aho uhagaze ukabuze uko nta muntu uguhohotera ko ibintu byikora uko byose bigenda ku mategeko uriya ubwo ibyo bintu azi icyo agomba gukora nawe icyo agomba gukora ibintu bikagenda neza dukunda gutanga urugero rwari amatara yo ku mihanda ari imodoka zinyuraho iyo itara ribaye umutuku imodoka zose zirahagarara ntabwo ngo ni benzi ngo cyangwa ngo ni igikamyo cya rukururana ngo cyangwa ngo ni akamodoka zose zirahagarara zikaza gutegereza ku itara riza guhindura rikaba icyatsi kibisi noneho zikabona kugenda itegeko rero ategeka abantu kugira ngo ukuraho ukatumvayo ni uko nguko yagombye gukora ibintu bikikora ubwabyo kandi byisobanuye hato umuntu atagomba kwirirwa ashya umutwe ngo wese jyewe ari ahantu nshobora gutinyuka kujyayo niba ari umukozi wa leta ahembwa na leta ahembwa imisoro y'abaturage afite amategeko amugenga nawe wa muturage we niba ugeze mu biro bye hari amategeko akugenga y'ukuntu ugomba kwifata ugomba kumwubaha nawe akakubaha kuko bimuhemba ntabwo ugomba kujya kumuhakwaho no kujya kumugarama imbere no kujya kutuna agatuza umusaba ibintu ibyo byose bigomba kuba byanditse ibyo ugomba kuguha n'ukuntu ugomba kumufata n'ukuntu agomba kwitwara n'ukuntu nawe ugomba kwitwara ibyo byose bigomba kuba bifite amategeko abigenga nta kintu kiri aho ngaho gihishe nta kuvuga ngo ndakira mu icyene wabo nta kuvuga ngo uriya yarize nguriya n'uwihaye imana nguriya n'uko ari unako ngo turuka aha ntabwo ari uko bimeze cyangwa uriya avuga ururimi urunuru niyo mpamvu ayo mategeko niyo misukurire rwose y'ubutegetsi nicyo kintu kigomba gukorwa naho kuvuga ngo reka dukureho nyanaka dushyireho uriya ntabwo uyu nguyu ya Bwana Zefu Mutara ntashobora kuvaho uko ubishoboye we niba mwe mwahotanye mwe ari we mutse akaba ari we ubishoboye natwe hone ruhazi n'ayandi mashyaka byenda niba ashaka afite undi nawe ubishoboye ntabwo rero ubutegetsi ari imbuto umuntu avukana ubutegetsi ni uko abishoboye akora neza akora umurimo we neza wenda icyo nakwibutsa Bwana Joseph Mutarambirwa nabyishimiye noneho akabamo na demokarasi kuko igihe icyo nagira ngo nibutse ni uko iyo nanone iyo havugwa inzego zikomeye hazamo wabivuze neza
urakoze cyane bwana Joseph Mutarambirwa mu byukuri nk'uko bisobanuye utanze ingero zifatika ariko nanone wenda nunze muri uvuze nanone iyo igihe prezida wa Amerika Obama agiye ari muri Ghana avuga inzego zigenga ko arizo zikenewe inzego zikomeye azo zikenewe muri Afrika kurusha abantu ku giti cyabo bibihangange yavugaga ko mu byukuri ibihugu bigomba kugira inzego tuvuge nk'urwego rw'ubutabera rwigenga rudakorerwamo nk'uko Perezida Kagame we yarugize inkota yo kwikiza abatavuga rumwe nawe n'abatavuga rumwe na leta ye yavugaga yuko urwego rw'abadepite rugomba kuba ari urwego rushyiraho amategeko rutora amategeko ari mu nyungu rusange z'igihugu atari mu nyungu rusange z'ishyaka riri ku butegetsi hamwe n'umukuru w'igihugu perezida nk'uko bimeze ubu iwacu amashyaka yose abadepite za sena usanga zirwana no kugira ngo perezida ngo zirebe uko yaziyamamaza ubuziraherezo kubera ubusembwa afite mu mateka y'igihugu cyacu bwo twavuzeho ndetse bwo nibaza ko uza gusubiramo igurube utanga ijambo rijyanye n'icyunamo ry'ihuriro ry'inyabutatu RPRK ihuriro riharanira igeragezwa ry'ubugena gutegeka ishinga mu Rwanda. Nanone iyo yavugaga inzego zigenga no kuvuga inzego zikomeye n'inzego mu gihugu nk'urwego rwa gisirikare n'urwego rwa gipolisi nk'urwego rwa minisitiri inzego usanga zakabaye mu byukuri zikorera mu nyungu z'abaturage zikora zibungabunga uburenganzira n'ubusugire bw'igihugu zidakorera umuntu ku giti cye ariko ubu inzego za polisi inzego za gisirikare usanga ari ibikoresho bya Perezida Kagame mu gihugu cyacu nyamara atari nawe uhemba abakozi bagize izo nzego ni ukuvuga nk'urwo rwa gipolisi n'urwa gisirikare cyangwa se minisitiri ko bahembwa na rubanda rwo Perezida Kagame abakoresha kugira ngo bapyinagaze abo baturage bahemba abo basirikare bahemba abo bapolisi bahemba abo baminisitiri banahemba na perezida ubwe mu byukuri ni ibintu bibabaje kandi bigayitse kubona umuntu w'umuperezida kubera amateka n'amahorerwa yagiye akora ko ashobora kumva yuko amakiriro asigaranye ari ugufataho igihugu n'abaturage bugwate yanga kurekura ingoma agaragaza yuko itegeko nshinga rishobora guhinduka anyura mu baturage abajya mu matwi kugira ngo bajye karubanda bavuge ko bamukeneye nyamara mu mitima yabo bashira. Bwana Joseph Mutarambirwa, ibintu mu by'ukuri urabona wowe biganisha igihugu cyacu? Yaho biganisha ni habi kuko urabona nk'uko nguko Perezida Obama yavugaga ati ntabwo Afurika ikeneye abantu babibishyi b'ibigirwamana kuko abo ngabo nabishakira inyungu zabo ni abantu bakoresha iterabwoba. Ari byiza rero nuko umuturage akora ibintu umwe n'igihugu akora ibintu babimutuye ku mutima akabikora neza kandi azi ko bimufitiye inyungu kuko bifitiye inyungu igihugu cyose muri izo nzego zitajegazega kandi zisukuye zikora mu mucyo harimo urwego rukomeye cyane. Urwo rwego nuko mbese wabaha nk'urugero ni nk'uko Imana yatanze amategeko 10 itegeko rya mbere rivuga ngo uwe muntu uzajya unkunda n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ese uko uteye kose urya iryo tegeko niba urikurikije koko ukarikurikiza 100% itegeko ntabwo uyakeneye. Iryo tegeko ni ryo ryangombwa kandi naza kuza kugufasha kugira ngo uryuzuze naho ubundi urikurikije uri tayari nta yandi ntu yakeneye. Muri leta rero naho hari itegeko rimeze gutyo rivuga ikiremwamuntu
niba icyo kiremwa mu rugo ucyitayeho ugakurikiza uburenganzira bwacyo andi mategeko yandi yose naho ngahashingiye ni ukugira ngo uwo muntu aba ari hagati ibindi byose bize biza kumushyigikira bize biza kugira ngo amererwe neza yisanzure none arusheho gutanga umusaruro ukomeye cyane kubera ko amenywe neza kubera ko abishaka kubera ko yumva impamvu agomba gukorera igihugu cye kuko ahubwo yumva ko ashobora no kugipira bimufitiye akamaro kimufatiye runini uwo mwenegihugu rero kuko ari uri hagati y'ibyo byose mu mategeko yose n'abo bakozi bose n'iyo sisitemu yose n'iyo miyoborere yose ari bihanze amaso kugira ngo amererwe neza urumva ko ibyo bintu ntako bisa igipimo cy'uko igihugu cyateye imbere kiriya bizu byubatswe kiriya mihanda kiriya amashuri kiriya suku izo nkweto si iyo byizisibyo n'imodoka icyemeza ko igihugu kimenywe neza cyateye imbere ni uko umuturage yishimiye ibimukorerwa n'ukuntu amerewe mu gihugu cye rwose akumva yahari amagara ye yavuga ati nta handi hantu nifuza kuba usibye ahangaha ndahishimiye nta muntu umuhohotera abategetsi bamufata nk'amata y'ubuki ikindi gipimo cyerekana ko igihugu kimeze neza ni itangazamakuru ryigenga ni ukuvuga ko abaturage bageza ku bandi baturage ibitekerezo byabo nta batagomba kugenda bireba inyuma bareba impande harimo ibintu by'urwikekwe leta ishobora kuza kubakurikirana niba nyanaka agiye akandika ibintu bibishya agiye akabishyira umuntu icyo gihe hari amategeko abihana abandi banditsi bazazamubwire bati nyanakuriya ni semuhanuka igihano kibi ku muntu nka semuhanuka ni uko ahashingutse nta kintu avuga ngo abantu bongere kumwemera nicyo gihano kibi kuko bamuzi ko ari semuhanuka biriya muhana cyane ku buryo iriho amategeko meza ari byo kintu dushaka ni uko uwo muturage w'umwenegihugu wese yaba umuhutu yaba umututsi yaba umutwa yaba nk'uko nabivuze uwo hepfo cyangwa uturuka ruguru cyangwa uturuka hirya cyangwa uturuka hino aza agasanga ibintu byarateguwe neza ari n'uzavuka mu myaka icumi agasanga igihugu ibintu byarabisasiye ntagombe kujya kwirirwa arwana n'ibyibazo by'umutekano we ibintu byanditse aho ngaho nk'ubu ngubu amerika ni igihugu kimaze imyaka kigenga kimaze imyaka irenga 200 baragendera ku itegeko nshinga kubera ko abarishinze icyo gihe iyo myaka irenga 200 ishize barebye kure ibintu barabidoda baravuga bati hari uburenganzira imana ikwihera ku buryo nta muntu ugomba kubukoraho no gusenga imana ukubyumva ntawe ugomba kuza kubitera mu rwaserera leta ntigomba kujya kwivanga mu madini nko kuvuga ngo itangazamakuru ryigenga nta muntu ugomba kuza kubikoraho nta n'ugomba kuza no kugira icyo abivugaho baravuga bati itangazamakuru ririgenga rirangiriye aho aho ugomba kuza kugira ikintu abiryoza uba ufite icyo abivuga hazareba ahandi hantu ni uko bimeze muri amerika ariko mu gihe kuko ayo ni amategeko ni ubwisanzure imana yihereye umuntu aho ugomba kubukoraho icyo uvuga ngo ufite uburenganzira bwo kubaho no gushyira ibitekerezo byawe hanze no gusenga imana uko ubishaka no kuba nta muntu ugomba kuguhohotera kubera ubwoko bwawe n'ukuntu usa ibyo ni ibintu bitemewe kubera ko rero iryo tegeko nshinga ryabo bitonde bakabyiga atari ibintu byo kujya bagiye kudoda ngo turabidodera umuntu runaka kuko uwo muntu arapfa uwo muntu ararwara bakabidodera igihugu cyose n'abanyamerika bazavuka mu myaka 100 bazaza basanga ibintu byaratunganijwe none se kuvuga ngo umuntu
afite ubuzima yihewe n'Imana nawe ugomba kuba umwaka ugomba kumuhohotera ibintu byose bikozwe bigomba gukorwa hakurikije amategeko ntabwo leta ishobora kuza ngo umuhure n'umupolisi mu muhanda ngo avuge ngo dore uko gisa ngo nkurikiranwe ngo njye kugufunga ubyemewe kuko umwana wakwihereye uburenge agomba gukurikiza amategeko kandi akagomba kuyakubwira ntabwo apfa kugufata gutyo kuko niba abikoze bazamumerera nabi byanditse mu itegeko nshinga perezida niba akoze amakosa nawe baragenda bakamubwira bati wakoze amakosa ahangaha warenze ku nshingano zawe ugomba upeho ari umuperezida wavuyeho gutyo abandi nabo baragenda bakajya kubarega bakurikiza amategeko bakaburana nawe araburana yatsindwa akavaho ibyo ngibyo ni ukugira ngo turebe inyungu y'igihugu cyose aho kugira ngo umuntu yiremere inyungu yarakoze cyane none bwana Joseph Mutarambirwa ariko none hari ikintu abantu bakomeje kwibaza abantu batandukanye cyane cyane abantu bashyigikiye sisiteme y'ubwami bugenewe gutegeka ishinga batese ko Repubulika y'u Rwanda yagiye kuri 28 z'ukwezi kwa mbere muri 61 binyuze muri kureta yiswe y'Igitarama mu perezida wayo wa mbere nawe akaza kwerwa iyo kudeta ari we Gregory Kayibanda igihe ashaka nawe guhindura itegeko nshinga nk'uko na perezida Kagame arimo kubi abishyushyemo muri iki gihe kujya ihindura itegeko nshinga atanabyemerewe bikaza kuza kuwakoreye kudeta Kayibanda ariwe perezida Yuvenal Habyarimana nawe akaza gukorerwa kudeta na perezida Kagame ubwo yamurasaga mu kwezi kwa kane muri 1994 itariki 6 sambi n'ice z'ijoro ndetse urupfu rwa Habyarimana rukaza kuba imbarutso ya genocide yakorewe abatutsi ikaza kuba imbarutso yo gukorera abahutu hirya no hino mu gihugu ubwicanyi ndengakamere bwabakorewe muri za 1994 bukorwa n'ingabo zazewe na perezida Kagame ku mabwiriza ye ndetse uyu munsi tukaba turimo twitegura kwinjira mu cyunamo gizatanye itariki ya 7 nk'uko Leta y'u Rwanda yo ibikora hakaba n'abanyarwanda bazatangira icyunamo bunamira abanyarwanda bose mbere y'itariki 7 ni ukuvuga hari abahisemo itariki 6 umunsi perezida Habyarimana yiciwe na perezida Kagame mu by'ukuri ikigaragara ni uko benshi banemeza yuko ikibazo kiri iwacu atari ikibazo cyo kuvuga ngo habuze umunyarwanda yaba umuhutu yaba umututsi yaba umutwa ukunda igihugu cyangwa se ufite umutima ukunda abaturage ahubwo ikibazo bakibona muri sisiteme y'imiyoborere ya Repubulika hano ndashaka kuvuga nk'urugero hari abo usanga batangana na evidence zifatika kandi zigaragara yuko nta burenganzira bw'ikiremwamuntu bushoboka muri Repubulika mu Rwanda nta demokarasi ishoboka muri Repubulika mu Rwanda yewe nta bwisanzure bw'itangazamakuru bushoboka muri Repubulika mu Rwanda ibi bigaragara kuri izo ngoma zose mvuze zije zibaho aho usanga buri ngoma iza yizeza isi n'ijuru abaturage ariko iryo shyaka cyangwa umuntu yagera ku butegetsi agaharanira kubugundia no kubaho wenyine ubuziraherezo ariyo mpamvu bamwe bashaka guhindura itegeko nshinga twavuze bakayibanda bakaza kuvuga kuri Leta Habyarimana nawe akaza ku ngoma yishwe yaranze no kwisangi yaranze yuko n'amashyaka akora mu gihugu akaza kuyemerera gukora nyuma y'intambara yaje kwaduka mu gihugu muri za 90 ibintu bwarenze fumutamirwa ubivugaho iki wowe ubibona ute nk'umuyobozi mukuru wiho Nyabutatu RPRK riharanira igeragezwa ry'ubwami bugenewe gutegeka ishinga mu Rwanda yewe uko mbibona urabona ku ngoma ya Rwabugiri yari umwami w'indwanyi rwose
igihugu arageza aracagura ariko amena amaraso menshi cyane ariko nanone ku rucunshu ibintu byahabaye ni amarorerwa ku buryo abiga baragiye batsinda abanyiginya barabahiga bahiga bukware bahiga n'abakono ubwicanyi burakomeza ku buryo rero ikintu abanyarwanda ku igihe bazumvira ko mu gihe umutegekwa n'umuntu w'umwicanyi ubwicanyi ntabwo bureba uwo mutegetsi wenyine bawureba igihugu cyose cyane cyane igihe ari umukuru w'igihugu niba ari umwicanyi igihugu kiba kimeze nk'icyavumwe n'imana ishobora kukireba neza u Rwanda rwagize agahenge ari uko umwami Rudahigwa yimye umwami Rudahigwa kubera ko yari umuntu usenga ari umuntu w'uwaha Imana yari umuntu ukurimva ushaka gukurikiza amategeko ya kimuntu no kubaho neza akaha agahenge abaturage ubwo nyine hari ubukoroni nabwo butari bworoshye bwasangaga ko abanyarwanda batanga amakawa batanga inkaba haze n'intambara y'isi yose ariko icyo abantu bagomba kumenya ni uko ubutegetsi bubi nibwo tudashaka ubutegetsi bubi bugomba kuvaho kugira ngo igihugu kimere neza kugira ngo ubutegetsi bubi buveho ni uko hava abategetsi babi n'iyo mitegekere mibi byose bikavaho urabona mu gihe cy'ubwami nk'abo banyarwanda baramurikaga akagenda akica uwo ashatse agakiza uwo ashatse muri repubulika naho niko byakomeje ku buryo ahubwo ibintu biragenda bimera nabi uburyo twakoze na jenoside kandi n'ubwicanyi ntabwo burahagarara butangiriye kuri bariya bo hejuru bariya bo mu bushorishori igihe utegekwa n'umwicanyi urumva se ko ibintu bizagenda gute umwicanyi aratanga urugero rubi mu bandi baturage noneho n'igihugu kikaba nk'icyapfumwe igihe ugasanga amaraso aratemba imisozi yose ikindi kintu abantu bagomba kumenya ni uko umusazi uwo bita umusazi ni umuntu ugenda agakora ibintu bimwe yizera ko buri gihe uko abikoze ngo bizajya bibyara ikintu kitari iki kintu cyahindutse ndabaha urugero akajyana ubutete kuvoma akagenda akavoma akagera mu rugo amazi yashyizemo ibi ntacyo akongera agasubirayo na rwa rutete akongera akavoma akagera imuhira amazi yashyizemo agakomeza muri ubwo ngubwo yibwira ngo hari igihe urutete ngo ruzibwiriza rukazana amazi muhira uwo ni wo wita umusazi umuntu umeze gutyo umuntu ukomeza agakora ibintu bimwe kandi abona nta kigenda ntahagarare ngo yibwirize ngo uburyo ati ibindi mo ngomba kubisohokamo repubulika nawe yaraze uwo yagera muri kiriya gihugu mu Rwanda rwacu amaraso yaratembye nta mutegetsi n'umwe mwiza wo muri repubulika wigeze ubaho bamennye amaraso y'abantu noneho abo dufite ubu ngubu birigize kamere kugeza aho na jenoside zikorwa n'abantu bitwa kujya guhiga impunzi zaguhunze nta kindi zifite imana yonyine ariyo zisigaranye zirara mu mashyamba n'ibikoko abantu barahindutse ibikoko ariko leta y'u Rwanda ikajya kubahiga ibyo bintu ni umuvumo imana idashobora kwihanganira ujya gufata inzirakarengane ukajya gufata abantu baguhunze abana bakivuka ukongera ukaha urusyo ngo ni impunzi bagomba gupfa urumva ko ibyo bintu ntabwo ahantu tugeze ni ahantu habi niyo mpamvu rero tuvuga duti repubulika ku buryo yakoze byose uyirebye ukayitegereza ukomeza kuba muri repubulika kandi ubona ibibi byose yakoze ahubwo ukanavuga uti ntinateze no kuzahindura isura ntiteze duti henga tugerageze ikindi kintu gishyashya byibuze turebe ko ari cyo cyatubyarira tugenda duhindure ibintu ho gatoya tubihindure rwose turebe ko biriya bintu byo kujya gutemana ngo umwanzuro w'umuntu undi mutegetsi mushyashya akaza akoze kudeta buri gihe kudeta abantu bagashyira ngo kuko umutegetsi wundi ngo ngarangwa arashaka gufata ubutegetsi niyo mpamvu tuvuga duti reka biteho noneho hazi itegeko nshinga riba ryo ritegeka igihugu muri iryo tegeko nshinga habe hari umwami w'icyubahiro gusa umukuru w'igihugu tumwake ubutegetsi bwose usigaranwe n'abaturage
abaturage nabo bitwashinshije itegeko nshinga rero uko ibintu bizagenda rutindeka ubwami bugendera ku itegeko nshinga bugeragezwe hanyuma tuzarebe ko ibintu bitazagenda neza kuko ubwo bwami igihe bwiciweho n'abaturage bihanye uburenganzira bwo kubukura igihe bashake ntibutabamerera neza ari bo bicaye mu ntebe y'ubutegetsi ari bo bashyiraho iryo tegeko nshinga nawe ubwo n'uwo mwami agomba gukurikiza bamukoresha uko bishakiye agakurikiza itegeko amategeko bamuhaye bamutegeka kuko nib'igihugu gishingiyeho nibo gishyitse iki gihugu ntabwo igihugu ari perezida perezida ni umuntu umwe perezida arapfa perezida abandi baraza bakamuhiga nawe kubona umuntu wirwa afite abasirikare bamugendaho bahembwa na leta ngo uwo muntu adapfa ariko ugasanga nawe niba se yica abantu kuki yo badashobora kumwica aragenda yica abantu aho nyungu yose hose yica kubera ko ngo barashaka kumukura ku butegetsi kandi nawe yahugiyeho yise ubwo se urumva izo mpfu mu bintu by'amaherere ngo ni ubutegetsi abanyarwanda benshi ntabwo ari abategetsi iyo ndebe y'umukuru w'igihugu ni imwe gusa ariko yiyamaza abantu niwe nibyo tudashaka turashaka ko iyo ndebe isigara yicaweho n'umuntu udafite ubutegetsi na busa ahubwo akagomba kuba nta makemwa agomba gutanga urugero rwiza mu bana b'u Rwanda y'ukuntu umuntu akunda igihugu cye y'ukuntu urukundo ari ukwitanga kuko umubyeyi yitangira abana be umutegetsi nawe yagombye kwitangira abategeka kugira ngo bagire amazi meza kugira ngo bagire ubuzima bwiza kugira ngo babashe kwiga kugira ngo babashe guhumeka babashe kuba abantu beza wumve ko nabo hari icyo bamaze mu buzima bwabo nesorerwa igihugu cyawe wumve ko umuntu abafitiye akamaro abona bimunaniye nawe aveho hajyeho undi akomereze aho ngaho nawe ni cyo kuvuga ngo abantu bagira abacakara bankoreri bakoresha icyo nshaka babe nk'ingorofani babe nk'amamashyi ibyo ntabwo ari byo rero si igihugu kizazamuka giti abantu batishyira ngo bizane ngo bakoreshe imitwe yabo barare bakoresha imitwe yabo barebe ukuntu igihugu cyatera imbere twese ngo tuzamukire icyarimwe kuko turi mu ntambara turimo kurushanwa n'ibindi bihugu nitutareba neza bazadukoroniza Bwana Yosefu Mutarambirwa ugenda kwica abana bakivuka n'abo bana impano Imana yabahaye niyo bagombaga kuba abashakashatsi b'ibyo niyo bagombaga kuba abahanga b'ibyo ariko wowe urabakurikirana ni ukubera ko bahangora nk'uko ari runaka ibyo ntabwo ari byo abana bagomba kuguhunga ngo nabo kwa Karegeya kwa Patrick Karegeya niba se utumvikanye na se aho bana barazira iki abana bagombye kuba mu gihugu cyabo ntabwo bagombye kuba impunzi isi yabaye impunzi n'abana babi impunzi n'abuzukuru babi impunzi ibyo ntabwo ari byo Bwana Yosefu Mutarambirwa nagira ngo ngushimire kubera ikiganiro ugejeje ku banyarwanda uyu munsi nibutse mu radiyo Inyabutatu ko Yosefu Mutarambirwa ari umuyobozi mukuru w'ihuriro Inyabutatu RPR muri make ushatse kuvuga yuko abanyarwanda cyane cyane amashyaka ya politiki y'abahana impinduramatwara mu Rwanda ari hanze y'igihugu cyangwa ari imbere mu gihugu icyo yagaharaniye ni ukuyobora igihugu aho guharanira kujya ku mwanya w'umukuru w'igihugu wica agakiza kuko nk'uko tubyemera muri Inyabutatu RPRK yaharaniye igeragezwa ry'ubwami bugenewe itegeko nshinga mu Rwanda hifashishijwe uru rwa regency nuko umukuru w'igihugu azaba ari uw'icyubahiro gusa uko tubiteganya ubwami bugenewe itegeko nshinga niba bugeragejwe n'abanyarwanda nk'uko benshi bakomeje kubiharanira mu by'ukuri amashyaka niyo azajya avamo abayobora igihugu ishyaka ryatsinze binyuze muri demokarasi nyuma y'imyaka itanu cyangwa se nyuma y'imyaka ingahe nk'uko yazaba igenwa n'itegeko nshinga irindi shyaka ryatsinda niryo rikayobora igihugu ariko ridaharanira umwanya wo kwisonga kuko uwo mwanya bizwi ko ari uwamunze igihugu cyacu
kuva ku ngoma y'ubwami absolute ubwami bwa kera kugeza muri Repubulika zose zabayeho kugeza Repubulika iriho ubungubu ya Perezida Kagame. Nimo urwego rero tuduhanira yuko umukuru w'igihugu agomba kuba ari uw'icyubahiro gusa, abanyagihugu bibumbiye mashyaka runaka, ishyaka ritsinze amatora rikayobora guverinoma rikavamo premier ministry nk'uko bigenwa n'itegeko nshinga, nanone inzego mu gihugu zikigenga ari urwego nshinga amategeko, urwego rw'ubutabera n'urwego rw'abaminisitiri cyangwa se urwego executive. Nanone ndagira mbashimire ngira ngo nabasezeranya ko mu kanya mugiye gukurikirana ijambo mwateganyirijwe n'ubuyobozi bw'ihoro ry'inyabutatu RPRK ihanira igeragezwa ry'ubwami bugenewe itegeko nshinga. Iryo jambo murarigezwaho na Bwana Yozefu Mutarambirwa, umuyobozi mukuru w'ihuriro ry'inyabutatu RPRK, rikaba rijyanye n'icyunamo kiza gutangira mu Rwanda itariki zirindwi, ndetse n'amashyaka yo hanze akaba menshi aza kugitangira itariki esheshatu z'ukwezi kwa kane. Ihuriro ry'inyabutatu rikaba ryifatanyije n'abanyarwanda bose uko bakabaye ababuze ababo mu gihe cya Jenoside. Mugire umugoroba mwiza, murakoze. Ijambo ryo kwibuka ku nshuro ya 21 abaguye muri Jenoside yakorewe Abatutsi bari imbere mu Rwanda mu mwaka w'1994. Babyeyi, bavandimwe, inshuti, baturanyi namwe mwese mwaguye muri Jenoside yakorewe Abatutsi bari imbere mu Rwanda mu mwaka w'1994, twebwe abagize ihuriro ry'inyabutatu RPRK duhorana umubabaro n'agahinda kubera ko mwapfuye urw'agashinyaguro, mutunguwe kandi muzira ubusa, mukigendera mutabonye umwanya wo gusezeraho abo mwakundaga n'ababakundaga. Nta gushidikanya ko iyo Paul Kagame ataza kuremwa, ubu muba muri kumwe natwe tuganira twese twishimye. Nta gushidikanya na gato Paul Kagame aza kubahungisha nk'uko yahungishije umuryango w'umugore we ndetse n'abandi bantu b'inkoramutima be, ubu twakagombye kuba tumushimagiza aho kumuvuma imivumo yose ibaho n'itabaho. Paul Kagame yabavukije ubuzima mwari mwariherewe n'Imana, abagira ibitambo byo kugira ngo yifatire ubutegetsi kuko yari azi neza ko nta nyina umubyara, bashiki be, umugore we, abana be n'inshuti ze bari gutikirira muri uwo muriro yari yamaze kwatsa kuko batabaga mu Rwanda imbere. Umugome yabateze umutego mugwamo mutabizi abarenzaho agataka, azi ko ibyanyu birangiriye aho burundu. Yasigaye imusozi yivuga ibigwi, azi ko noneho ashobora kubavugaho ibyo yishakiye, azi ko mudashobora kwivugira ukundi kandi ko mudateze kugira undi kivugira. Kubera izo mpamvu urupfu rwanyu aherako arukurikiza ibinyoma biteye isoni. Yabonye ari we wenyine usigaye ahagaze mu rubuga rwa politiki iragusobanura uko yishakiye iby'urupfu rwanyu, kandi byose abikora yishakira amakuzo ye n'ibindi byose byerekeye inyungu ze bwite. Mbese nk'uko yabikishije nkana kugira ngo yifatire ubutegetsi ntawe abusangiye nawe, ni nako akomeje kubeshya isi nka Semuhanuka ko ari we wahagaritse Jenoside kugira ngo abone uko agundira ubutegetsi yihaye mu mivu y'amaraso yanyu. Erega nta nubwo yabashije kwihangana ngo abanze gushyingura imirambo yanyu yose yo kuririmba intsinzi no kuyibyina anezerewe. Kugeza aya magingo udahwema guhatanira
nuko isi ibamenya uko we avyifuza ndakuvugisha ukuri ku byago yabateze abanyu barokotse amwe yabishe uhagaze erwa abakina ku mubyimba uretse ko nta utazi ko Paul Kagame arengira buheri yamunzwe n'ishyari kandi yabahinduye inkomamashyi kandi ntiyahwemye kuguma kwicamo bamwe kugeza aya magingo agira ngo nta na rimwe yigeze azirikana aya magambo y'abakurambere bacu ngo kuri guca muziko ntigushya yewe yakoze ibishoboka byose kugira ngo ukore ku byerekeye urupfu rwanyu busibangane rwose ariko ananirwa kugera kuri iyo ntego ye na n'ubu aracyarwana iyo ntambara adateze no kuzapfa atsinze kuko ubu yabaye uruvumwa ku isi hose yarangije kuyitsindwa ubuziraherezo asigaye avugirizwa induru n'imivumo ahageze hose kubera amaraso y'inzirakarengane yatumye ameneka ni abacu mwigendeye iwabo wa twese tukibakunda ari muzi ko w'abanyarwanda badashoboye kwamagana ku karubanda Paul Kagame bamuguma bucece aho baba baryamye uko bakangutse bagacira ku ifoto ye bamugumira kuba yarabashumurije interahamwe zabishe urubozo kandi yari yarazicengeye akomeje gukoresha ibinyoma bye nk'inyundo iremereye kujanjagura ukuri aho guhingukirije umutwe wose kugira ngo ntawigeze amwigisha ko nta na rimwe ukuri gutinya ikinyoma yaritonze ibinyoma bye arabidoda neza ariko bitangiye kumuhambukira mu ntoki kubera ko abantu b'intwari batinyutse bakagaragaza amabanga ye akomeye y'ubwicanyi bwe ndengakamere dore ingero zamwe muri ayo mabanga abanyarwanda n'abanyamahanga bamaze gutahura urugero rwa mbere yicishije ibyuma inkota n'amahiri abatutsi b'abagogwe abaguye igitumo yitwikiriye umwijima w'ijoro ryo ku itariki ya kane y'ukwezi kwa kabiri umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu arangije yihutira gushinja Juvenal Habyarimana ayo marorerwa urugero rwa kabiri yongeye kwitwikira umwijima w'ijoro yohereza bamwe mu basirikare bamurindaga barashishaga imbunda za misiri aribo Liyetona Frank Nziza na Koporali Eric Hakizimana bahanura indege ya Habyarimana Juvenal ku itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane aba aciye akagozi ko gutangiza jenoside yakorewe abatutsi b'imbere mu Rwanda arangije ibyo byose abyitirira gusa abahutu b'intagondwa we yigira umwere w'umumarayika w'Imana abasirikare tuvuze haruguru barashe iyo ndege na n'ubu n'inkoramutima za Paul Kagame urugero rwa gatatu muri repubulika iharanira demokarasi ya Congo yateje intambara zahitanye abantu barenga miliyoni esheshatu ntawamenya umubare w'abantu amaze kwirenza cyangwa umubare w'abantu asigaje kwirenza mbere y'uko Imana imuhamagara umunsi azafatwa agashyikirizwa ubucamanza abashinjacyaha bazashobora bate kubarura intumbi zabo yishe no gushyira amazina yazo ku rutonde urugero rwa kane mu gihe cya jenoside yohereza bamwe mu basirikare be gufatanya n'interahamwe kugira ngo batize umurindi wo kwica abatutsi yashakaga ko baba ibitambo kugira ngo yorerere ku mirambo yabo abone uko asengera ubutegetsi urupfu rwanyu ntabwo rwaragisida rwari rupanze mu mibare ye yo kwicara mu ntebe y'ubutegetsi magufa yanyu arayatandika kugira ngo ayabyaze amafaranga yo kugura amarozi
agaburira abanyururu n'abandi bantu atifuza kuba babo. Yewe ashobora kuba ari mu bicanyi ba mbere ku isi. Naho ibyo akoresha genocide ni byinshi, dore ingero. Iyo bishatse umuntu wese adashaka amuhindura ibyaha bya genocide cyangwa kuyipfobya ahita amujugunya mu munyururu akamukatira imyaka yishakiye. Urwo rwari urugero rwa mbere. Urugero rwa kabiri, abahutu bose abashyira mu gatebo kamwe akabita abagenosideri akoresheje ya gahunda ye yise ndi umunyarwanda. Abatutsi banze kumuramya arabaniga, abandi akabafunga, abagize amahirwe bakamucika akabakurikiza amarozi ye n'imigozi yo kubanigira iyo bamuhungiye. Urugero rwa gatatu, umwaka ku itariki ya karindwi y'ukwezi kwa Mata atangwa kwibonekeza we n'umugore we akora ikinamico yo gushinyagurira abaguye muri genocide ajya gushyira indabyo ahubatse inzibutso za genocide. Urugero rwa kane, yatinye guhohotera BBC ayiziza gutinyuka kuvugisha ukuri kujyanye n'ihanurwa ry'indege ya Juvenal Habyarimana n'ubundi bwicanyi ndengakamere yabereye ku Isonga. Kubera kutemera gukomeza kwagaza umwigishyi, BBC yirukanywe mu Rwanda ngo irapfobya genocide. Na BBC itinyuka ikamamaza ko afite uruhare rukomeye muri genocide ntashobora kubyihanganira na gato. Iyo BBC iza kuba ikiremwa muntu kuba igihumeka ibaragiye aho aba bakurikira bagiye. General Major Fred Rwigema, Dr. Major Bayingana, Major Bunyenyezi, Indari Batinya Kayitare, Kapiteni Muvunanyambo, Colonel Wilson Brutayisire, Dr. Murego, Dr. Gasakure, Asinapol Rwigara, Kapiteni Kayitare, Colonel Patrick Karegeya, Colonel Tonest Rizinde, Seth Sendashonga, Abdur Ruziriza, Andre Gwisereka, Charles Ingabire, Lando Ndasingwa, umwana muto witwa Richard Sheja, General Major Juvenal Habyarimana, Cyprien Ntaryamira n'abandi benshi. Kuri we kwica umuntu si icyaha, ahubwo icyaha ni uko yicisha umuntu akagira ubimenya. Noneho BBC yaramutamaje iratiribwira isi yose ko ari umwicanyi ruharwa. BBC yamwambitse ubusa imbere y'amahanga n'imbere y'abanyarwanda. Genocide yakorewe abatutsi imwanditse ku gahanga ko yayigizemo uruhare rugaragarira buri wese. Ni inyonzo ahetse kandi azahambanwa we n'interahamwe. Igihano abanyarwanda basigaye baramugeneye we n'interahamwe ruharwa bafungirwa hamwe ubuzima bwabo bwose mu nzibutso za genocide. Noneho abahisi n'abagenzi bakajya basobanurirwa ukuntu ari we waciye akagozi ka genocide abizi kandi abishaka, akica by'intangarugero bamwe mu basirikare be bageragerezaga gutabara abo bitwaga, ahubwo agateza umurindi interahamwe ndetse akanahurizamo ibikorwa byose byo gutabara abitwaga. Mwebwe mwese mwaguye muri genocide turabakunda, ntiduteze kubibagirwa, tubahoza ku mutima buri munsi. Twanze ko Paul Kagame nyuma yo kubatangaho ibitambo kugira ngo asingire ubutegetsi ahindukira akabaherekeza ibinyoma n'ubwirasi ko yahagaritse genocide kandi ari we wayitangije akanayitizukana.
kubanza twibuye inyuma imvuguye ngo apfuye barapfuye abasigaye nibakomere amashyi abayobore. Niyo mpamvu twashyizeho radio Inyabutatu itangaza akari Murore ubugambanyi Paul Kagame yakoreye Abatutsi bari mu Rwanda igihe yakomaga imbarutso ya genocide yabakorewe n'ubwicanyi ndengakamere yakorewe Abahutu mu Rwanda no mu mashyamba ya Kongo Kinshasa. Babyeyi, bavandimwe, inshuti, baturanyi, namwe mwese mwaguye muri genocide yakorewe Abatutsi bari imbere mu Rwanda mu mwaka w'1994 na ikomeze ibahe iruhuko ridashira kandi turayishimira kubera ko yatumye umwicanyi ruharwa wakomeje gukora ikinamico yo kubashinyagurira ashyira indabyo hubatse inzibutso mu gihe cy'icyunamo cyabagenewe agaragarira isi yose ko ari bo bakomye imbarutso ya genocide yabahitanye ndetse akayigiramo uruhare rugaragarira buri wese. Ese izo ndabyo abarakisha zaruta ubuzima bwanyu budafite icyo bwari bumubwiye? Nk'uko amaraso ya Beli yatabarizaga Imana mu gitaka aho yari ari, amaraso yanyu nayo aratabariza Imana aho muri. Tuzagumya kubabera aho mutari, tuzabaherekesha ukuri. Mugire iruhuko ridashira. Nitwa Yunifu Mutarambirwa, umuyobozi mukuru w'ihuriro ry'Inyabutatu RPRK. Sur le champ on a perdu pas mal d'amis. Songabele, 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 songabele,